topic y'uyu munsi ndavuga hejuru kumvira ijwi ry'Imana. Ese kumvira ijwi ry'Imana niki? Maze gutekereza iryo jambo nasubiye mu byanditswe, buriya ibyanditswe nibyo biza biduhereza topic tuvuga. Ibyanditswe nibyo biza bidufasha kugira ngo tubashe kubona ibyo tubabwira, kandi iyi ni mission turimo yo kuvuga ubutumwa. Mugiye ubona izi video zacu nta yindi purpose dufite, nta yindi ntego dufite, ni ukwamamaza ubutumwa. Mugiye video izazi kugeraho, mwene data ndagusaba kugira ngo uzozikora subscribe kandi usharing, ariko the most important nuko usharinga ijambo. Dukeneye ko rigera ahantu henshi, dukeneye ko rigera ku bantu benshi bataramenya ijambo ry'Imana. Iryo niyo ntego yacu dufite, kugira ngo twamamaze ubutumwa, kubera ko niyo mission Yesu Kristo yadusigiye. Nta yindi mpamvu duspending amafaranga atari makeya kuri ibi bintu, ahubwo ni ukugira ngo twamamaze ubutumwa. Uyu munsi topic nigishaho ndavuga hejuru kumvira ijwi ry'Imana. Uzawumvira nde? Uzugendana na uzawumvira ijwi ry'Imana? Ndagenda mu gitabo cha Exodus, aricyo mu Kinyarwanda ariyo mu Kuva, niho nateguriye iyi topic ku mateka y'umukozi w'Imana Moses. Ukuti Imana ikoresha Moses agenda yumva amajwi y'Imana, agenda yumvira Imana, agenda yumvira instructions z'Imana, abasha gutwara ubwoko bw'Imana ahantu hakomeye cyane, ahantu hakomeye, baca mu nzira ikomeye cyane. Ariko kubera ko yagendaga yumva ijwi ry'Imana rimuguidinga, yabashije kugeza ubwoko bw'Imana hafi yo muri Promised Land. Igitabo cya Exodus cyangwa igitabo cyo Kuva, igitabo cya kabiri kiri muri Old Testament, niho kiri. No kuvuga ngo hari itangiriro, hari ukuva. Then ukuva, Bibiliya igaragaza neza ko igitabo cyo Kuva gifite impapuro 40, 40 pages. No kuvuga ngo mu minsi 40 ushobora gusoma igitabo cyo Kuva ukabira kirangije. Buri munsi usoma chapter imwe mu minsi 40 uburangije chapter. No kuvuga ngo abahanga bavuga ko neza iki gitabo cyanditswe na Moses, ariko bakavuga ko gishobora kuba cyaranditswe mu kinyejana cya 6, 6th century, ko ariho gishobora kuba cyaranditswe. Iyo usomye umurongo wa mbere, Bibiliya iravuga neza mu gitabo cyo Kuva ku murongo wa mbere, haravuga ngo Abisirayeli bava muri Egiputa. That was the first chapter. Umurongo wa kabiri nagiye mvukura summarizing, ntabwo nagiye nsoma ntabwo ngenda kuinterpreting pages zose, ahubwo ndagenda mvuga fact kugira ngo ubashe kubwumva. Mu gice cya mbere kivuga Abisirayeli bari muri Egiputa. Mu byukuri muri Egiputa bahuye n'ibibazo byinshi, bahuye n'inzitane, baratotejwe imyaka myinshi. Aho rero no muri Egiputa bari. Ku gice cya kabiri havuga neza, havuga ukuntu umukobwa wa Farao atora Moses, amutora. No kuvuga ngo Moses uburyo yavutsemo, Bibiliya ivuga neza ngo umugabo mu muryango wa Lewi, kuri gice cya kabiri ku murongo wa kabiri, ngo umugabo mu muryango wa Lewi ashaka umukobwa wa Lewi. No kuvuga ngo amaze kumushaka azara Moses. Amara kubyara Moses, Bibiliya ivuga ngo Moses ngo yari mwiza cyane. Bibiliya ivuga ngo Moses yari mwiza cyane, nyina abona ko adashobora kumuta, ngo aragenda amukorera akantu k'akagobyi, aramushyira aho ngaho, amushyira mu nyanja aho ngaho mu ruzi. Umukobwa wa Farao araza aramutora. Mu byukuri ko ndimo kwihuta, uko niko story ivuga. No kuvuga ngo ushatse gusoma wosoma muri iki gitabo cyo Kuva, nusanga iyi story yose. Ngo amare kumutora kuko Imana yari mufiteho umugambi. Moses ngo akurira ibwami kwa Farao, akuramo. Niko kuvuga hano muri Canada, turi muri Canada muri Edmonton, niko kuvuga ngo njyewe nguriye kwa Justin Trudeau. Justin Trudeau ni prime minister wa Canada. No kuvuga ngo njyewe nkuriyeyo, mba nkuriye ibwami kuko niwe muyobozi w'iki gihugu. No kuvuga ngo bukuriye ibwami. Moses nawe muri icyo gihe yakuriye kwa Farao. Ariko iki gihe Bibiliya itwereka ko Moses yakurikiye ijwi ry'Imana. Ku gice cya 3 kuri 11, Moses Imana imaze kumuhamagara, amaze kwica umunyagiputa,
yarahunze Moses. Mwamare guhunga aragenda mwamare kugerayo mu byukuri ndihuta Imana iramutoranya. Imana imare kumutoranya iramubwira ngo Moses niwe natoranye. Moses ku gice cya 3:11 Moses atangira kugira ubwoba, aravuga ngo ntabwo uzi kuvuga, ni gute mpagarara imbere ya Farawo? Iyi Imana iguhamagaye mwene data, iyi Imana umaze kumva ijwi ry'Imana iziguhereza imbaraga zo gukora. Moses iki gitabo kitwereka neza ko Moses yabonye imbaraga, atangiye gukomprendinga. Ndahagarara gute imbere ya Farawo? Farawo yari umwami ukomeye cyane muri icyo gihe wo muri Egiputa, ariko Imana imaze guhamagara Moses yamuhaye imbaraga. Ngo imare kumuhereza imbaraga iramubwira ngo Moses, nzobana nawe. Imana imaze kugutoranya izibana nawe. People, mwumva ijwi ry'Imana, mutegere ijwi ry'Imana. Imana izivugana nawe iki? Imana izica mu bakozi Imana ikavugana nawe iki? Uzugenda ugasenga Imana ikavugana nawe iki? Ni ukuvuga ngo kumva ijwi ry'Imana ni ugusoma ibi byanditswe. Ni ukuvuga ngo gusoma ibyanditswe nibyo biza biduhereza imbaraga zo kuramya Imana, nibyo biza biduhereza imbaraga zo gusenga. Ntabwo ushobora kugira imbaraga zo gusenga cyangwa kugira imbaraga zo kuramya Imana utazusoma ibyanditswe. Ibyanditswe nibyo biduha imbaraga. Ibyanditswe, scriptures, nizo ziduhereza imbaraga. Moses amara kumva ijwi ry'Imana, Imana iramuhamagara. Imana imare kumuhamagara imuhereza ijwi, imuhereza imbaraga, iramurinda. Ngo imare kumurinda iramutuma kwa Farawo, imuhereza ibimenyetso. Farawo arinangira. Farawo nawe yumvise ijwi rya Satani, n'ijwi rya Satani arinangira umutima. Mu gihe tuva ijwi ry'Imana, irya Satani rizose ntizoreka kuza. Farawo arinangira, aravuga ngo ubwoko sinoburekura. Imana iteza ibizazane. Urabisanga mu gice cya 4 niho bisa Imana before ku gice cya 4 yaba Imana yatangiye kwigisha Moses uburyo akoramo ibitangaza. Yafashe inkoni ihindukamo inzoka. Imana itangira kumwigisha. No kuvuga ngo imaze kumva ijwi ry'Imana, Imana izigenda ikuguiding, igufasha, ikakubwira ngo kora iki, ikagendana nawe. Kuko you listen to the word of God, you listen to the voice of God. Uzutegera ijambo ry'Imana, uzutegera Imana ukumva. Kugice cya 7 Imana ateye ibizazane bikomeye cyane. Umwami yarinangije. Umwami yari yarinangiye, Farawo arinangira, Imana ibahereza ibizazane bikomeye cyane. Bibiliya yanyeretse ko ari ibizazane hafi bigera ku 9. Ikizazane cya mbere yabahaye amazi yahindutse amaraso. Amazi y'amahinduka amaraso. Ikizazane cya 2 igihugu cyuzura ibikeri. Igizazane cya 3 hatera inda. Ni ukuvuga ngo ni ibizazane byinshi kandi bizari bikomeye muri icyo gihe, kubera ko Farawo atumva ijwi ry'Imana ngo areke ubwoko bw'Imana bugende mu gihugu cy'isezerano. Byatumye Imana ihana aba baturage bo muri Egiputa. Bene data nshuti bavandimwe, muje tuza dukora byose tuza twiringira Imana kandi twumve ijwi ry'Imana, kuko ijwi ry'Imana niryo riza rituguidinga, niryo riza ribana natwe mu byo dukora, mu byo twumva, mu byo tubamo. Kuko numva ijwi ry'Imana, I'm sure 100%, ndabyizera neza 100% ko Imana izabasha kubana nawe. Ariko numva ijwi ry'abantu, ukumva ijwi ry'abavandimwe n'imiryango ritafite aho gukura, ritafite aho kujyana, uzoguma mu muryango. Ariko numva ijwi ry'Imana, Imana izokurinda, Imana izabana nawe. Moses Imana yaramubwiye ngo azobana nawe, kandi mu byukuri yabanye nawe. Ikizazane cya nyuma, abana b'imfura barapfuye. Muri icyo gihe abana babo barapfuye. Byari ibyago bikomeye, byari agahinda. Ariko kubera ko batumvishije ijwi ry'Imana, Imana yarabahannye kubera ko batumvishije ijwi ry'Imana ngo barekure ubwoko bw'Imana bugende mu gihugu cy'isezerano. Bene data nshuti bavandimwe, niki twiga muri iri somo? Nuko tugomba kumva, we listen, we focus. Tugomba gufocusinga ku cyo Imana ishaka. Tugomba gufocusinga tukumva ijambo ry'Imana rivuga. Usome ibyanditswe. Ibyanditswe nizo zabiguhereza the voice of God. Iyi ni voice of God. Ubu nibwo buhanuzi bukomeye. Abantu baza baguhanurira, abantu bakubwira byinshi, bakubwira gute baguhanurira. Ariko ikintu gikomeye cyane ni ibyanditswe. Ubu nibwo buhanuzi bukuru. Iyi ni Imana himself. Iyi ni Imana.
nibwo buhanuzi bukuru, nibwo buhanuzi bubasha kugukwereka ibiri bihurimo, nibwo buhanuzi bukuru bukwereka ibihe bizaza. Bibiliya ivuga ibihe turimo, ikavuga ibihe bizatambutse, ikavuga n'ibihe bizaza. Nta kindi gitabo ku isi kiza kivuga ibyo bihe usibye Bible. Bene data nshuti bavandimwe, mureke twumve ijwi ry'Imana, kandi Imana izabasha kubana natwe, kandi Imana izobasha kuturinda. Ku murongo wa 17 ngo abantu, ndatekereza ko Moses yakoze mu gihe cyari gikomeye cyane, cyari igihe cy'ibizazane, cyari igihe abantu bamubwiraga ngo ukora iki, cyari igihe abantu bitotombaga, bakitotomba bakavuga ngo Moses wadukuye kwa Farawo, none se kubera ko inzara irimo kutwica muri ubutayu, baritotombaga cyane. Ariko Moses akavugisha Imana. Cyari igihe yari afite pressure y'Abayisiraheli, cyari igihe yari afite pressure nyinshi, ariko kumva ijwi ry'Imana. Baritotombye hano ku murongo wa 17, baritotombye mu kufa, baritotombye baratangira baravuga ngo ni gute Moses wadukuye mu gihugu cyo kwa Farawo, imyaka y'uturekerayo. Batangira kwitotomba, ariko kubera ko batangiye kwitotomba, batangira gukora izo no kwita ngo namanyanga muri urwo rugenzo, bamwe tibageze mu gihugu cy'Ikanani. Iyo utumvira ijwi ry'Imana, there is a effect, hari circumstance uzura nazo. Mwene data nshuti muvandimwe, ndagusaba ngo uzumva ijwi ry'Imana. Bakalebu na ba Joshua niyo bije mu gihugu cy'isezerano. Abandi benshi bagiye bapfira muri uru butayu, bagiye babura ubuzima. Kubera iki? Kubera ko batagiye bumva instructions z'Imana. Ndagusaba ngo uzumva instructions z'Imana. Ndagusaba uzumva ijwi ry'Imana. Ndagusaba ngo uzuzwane usome ibyanditswe, kuko ni uzobasha kunesha. Bibiliya ivuga neza, ikavuga neza ku murongo wa 10 kuri 14 kuri 10. Bibiliya ivuga ngo Moses yazamukagana n'abakozi b'Imana ba Manasi, ba Aroni, ba Huri, barazamukanaga, barabatuwe ba bugufi, na ba Joshua barabatuwe ba bugufi, bakazamuka bagasenga Imana, bakinginga Imana. Bibiliya ivuga neza muri iki gitabo, ikavuga ngo Moses yabonaga nkuko yavuganaga n'Imana gutya, apana kurota, apana kugira gutya, yavuganaga n'Imana vis-a-vis, ariko akicisha bugufi. Uyu mugabo yicishaga bugufi. Bene data twicisha bugufi, bene data twumva ijwi ry'Imana. Abayisiraheli bamushiragaho pressure, ariko kumvira instruction z'Imana, akagendera kuri instruction z'Imana. Ariko iki gihe yakubise kuri urutare rw'amasi, igihe yakubise masi, igihe yakubise kuri urutare, kubera ko yakubise inshuro Imana itamubwiye. Imana yamubwiye ngo kiriya tuzokigeramo, kandi yarabashije kubana nayo, kandi yarabashije kugendana nayo. Tugomba kumva ijwi ry'Imana, tugomba kugendera mu nzira z'Imana, kandi tugomba gukora icyo Imana ishaka. Ndakubwiza ukuri neza ko nugendera ku ijwi ry'Imana, Imana izabasha kubana nawe. Mu bintu byose ukora uzubaza Imana, niwe mujyanama mukuru. Before kubaza abavyeyi bawe, before kubaza umugore wawe washatse, ubashe kubaza Imana. Imana izazi kugaidinga, Imana izabasha kubana nawe. Mu by'ukuri Moses yatojeje Joshua. Joshua yari umurwanyi, ariko at the same time akagendera kuri principles z'Imana, akagendera ku mahame y'Imana, akagendera ku mategeko, akagendera ku byanditswe. Nibyo byatumye afata Kanani, arayifata yose, Abayisiraheli barataha barashika. Bene data nshuti bavandimwe, ndakubwiza ukuri nukorera ukagendera muri instructions z'Imana, ugasoma ibyo byanditswe, ukumva, ukaliseninga, ukaba careful, ukumva ijwi ry'Imana, ndakubwiza ukuri uzobasha gutsinda, kandi uzobasha kugenda muri urugendo turimo. Ijambo ry'Imana ribaganze bene data, kandi Uwiteka amangirire neza, kandi Uwiteka abahereza umugisha. Kandi Imana ndabifuriza amahoro y'Imana, kandi ndabifuriza kugira ngo ibi bintu tuzatuvuga bizoze bigira ku ndiba y'imitima yanyu. Ndabifuriza kugira ngo ibi bintu tuvuga mu bisharinge bigere ku butumwa, bigere ku bandi bantu, kugira ngo ubutumwa bw'Imana bubashe kwagera. Ijambo ry'Imana ribaganze, mu izina rya Yesu mbisabye, amen.